ndakwibuka nshuti ngashavura wowe nshuti yo mu bwana mukobwa w'intege nziza wowe mwari muhorakeye umukundwa w'imbavu ndende n'inziga ku maso wowe mutima utuje uw'icyeza cyeza umutima cyitegererezo cyacu nzagukurikiza ngera ikirenge mu cyawe ndakwibuka nshuti ngashavura narakubuze ndahangayika iyo ntekereje amabyiruka yacu binshengura umutima ngashavuzwa n'agahinda amarira akambunga mu maso amatage n'amatindi yo yadutandukanije aragatabwa nshuti nzahora iteka muzirikana ndakwibuka nshuti ngashavura wankunze urw'akaramata sinakwibagirwa gusubiza urwo rukundo turizihirana twembi twatobanya akondo turagira n'inyana ubwangavu bwacu turabugenga twirinze ivangura dusangira kabisi n'agahiye twimika urukundo rukomeye nshuti y'ibihe byose ndakwibuka nshuti ngashavura nubwo twari bato twarabatoni ku babyeyi bacu kububaha bikaturanga tukumvira abarezi bacu nabo baduhundwa akazaho ubumenyi nitwiganze mu masomo yose twembi twarashyigikiranaga tukabahiga iteka abo mu rungano rwacu urwibutso wansigiye nzaruzirikana ubuziraherezo umukunzi wanjye ndakwibuka nshuti ngashavura imyaka ibaye myinshi tugihuje urugwiro nubwo tutakiri kumwe ngo turebane akana ko mu jisho
amaso y'umutima yo nakomeza kurebe ntazigera ahumbya bibaho oya oya ibukira kuri byinshi byaduhuje kandi ngufite ku mutima munywanyi wanjye nzagusangayo nkari mwiza uwo nkunda kandi nakunze urw'Akaramata tukiri bato twibanire ijabiro kwa Jambo gutuye akarere wagutuje heza komeza utunge